aho ubwishingizi bwanyu nyakuri bushingiye si ukwizera mugaragara ko mufite ahubwo ni ku miterere y'ibyo mukunda. Mbese mu rusengero rwo mu mutima rwejejweho imyanda yarwo? Mbese ibyaha byanjye byaratuwe kandi naba narabyihamye imbere y'Imana kugira ngo bihanagurwe? Mbese aho naba niciye urunkwiriye? Mbese naba niteguye kwitambaho igitambo icyo ari cyo cyose ndetse n'ibitambo byose kubwo kumenya neza Yesu Kristo? Mbese aho buri gihe niyumvisha ko ntari uwanjye bwite ahubwo ko ndi umutungo w'umwami, ko umurimo nkora ari uw'Imana nkaba ndi uwayo wese? Twagombye kwibaza tuti, ni kuki turiho kandi tugakora? Kandi amaherezo umusaruro uzaba uwuhe? Reka nongere mbasuhuze nshuti bavandimwe, mwebwe mwese mukunda ijambo ry'Imana kandi mwebwe mwese mwifuza ubugingo buhoraho. Nk'uko nkunda kubibabwira, icyo kintu mukaba mwumva ari ikintu cy'agaciro kuri mwe kandi mukaba mwumva icyo kintu kibarutira ikindi kintu cyose mugeze kubona kuri iyi si. Ndabasuhuje cyane mbifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mana. Nk'uko rero tumaze iminsi tubivuga, turimo turaganira ku nsanganyamatsiko y'ibyigisho n'uruhererekane twatangiye. Insanganyamatsiko igira ngo ikiguzi cyo gukurikira Yesu. Ikiguzi cyo gukurikira Yesu, twabonye yuko iki kintu abantu bakwiriye kugitekerezaho cyane, by'umwihariko abantu kuko bumva nyine bifuza ubugingo buhoraho, abantu bumva batangiye urugendo kandi bifuza amaherezo meza yarwo. Muri kano kanya rero tugiye gukomeza ibi byigisho byacu, tureba icyigisho noneho gifite umutwe uvuga ngo kubabarizwa mu mubiri urwanya icyaha. Tugiye kureba umugabane wacyo wa mbere, ndinginga cyane kugira ngo ntimuzacikanwe, kugira ngo mwumve kuko iby'iki cyigisho neza n'iki Imana yifuza kutubwira binyuze muri kino cyigisho, muzakurikirane n'umugabane wacyo wa kabiri. Tugiye kureba umugabane wacyo wa mbere, umutwe w'icyigisho uravuga ngo kubabarizwa mu mubiri urwanya icyaha. Kadusenga Imana. Twongeye kugushima Uwiteka Mana yacu, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye ukuntu uri mwiza cyane kuri twe, tugushimiye ukuntu ubuduha makuru y'ingenzi yatuma tuzabasha kubana nawe mu bwami bwawe. Turakwinginze ngo imitima yacu ihugukire kumva ijambo ryawe, kandi mwuka w'Imana ubwo ijambo ryawe rigiye kubumburwa akora n'imitima yacu kandi ayemeze ikikwiriye gukora kugira ngo turusheho kukwitegura. Ngaho ngwino ubane nanjye, ngiye ugiye kugira icyo mvuga, ndetse n'umuntu wese uri kumva ndetse n'uzumva iki cyigisho, mwuka w'Imana azarushaho gusaba mutima we kandi amwemeze icyo akwiriye gukora. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tubisabye, amen. Icyigisho kiravuga ngo kubabarizwa mu mubiri urwanya icyaha. Nababwiye yuko iki kintu cyitwa ikiguzi cyo kurikira Yesu Kristo ni ikintu gikomeye cyane buri mukristo wese akwiriye gutekerezaho. Buri muntu wese wumva yuko yatangiye uru rugendo kandi wifuza kuzarusoza neza, ntago akwiriye kubaho gutyo muri ubwo buryo gusa ngo yumve yuko nyine ngo yinjiye muri uru rugendo ariko ibitekerezo bye bimeze nk'ibidakora, ahubwo akwiriye gutekereza ku kiguzi icyo kintu yatangiye cyo gukurikira Yesu Kristo kizamusaba. Kubera ko ibyo bintu nababwiye ko bizamurinda ikintu kisa no kwicuza ku munota wa nyuma, bitewe n'uko ibintu yiteze atabibonye cyangwa se uburyo yatekereje urugendo ruzaba rumeze bimeze nk'ibintu bimutunguye. Nababwiye ko ku bantu benshi cyane batazakoresha ubwenge bwabo Imana yabahaye, abantu batazakoresha ubwenge bwa kimuntu, bakabaho bameze nk'aho badatekereza, bakizira muri uru rugendo gusa, bumva ko rwose bakwiriye kwigendera uko babyumva, bazasoza babonye Imana ntibahemukiye muri uru rugendo, kandi nabo bizahita ko bibasunikira mu nzira nziza yo guhera ko nabo bahemukira Imana maze basoze nabyo. Niyo mpamvu iki kintu dukwiriye kugitekerezaho, ikintu cyitwa ngo ikiguzi cyo gukurikira Yesu. Twabonye ibintu bitandukanye, tubona uburyo ibi bintu bidukwiriye gutangira kubigenza
kugenzura neza duhereye mu itangiriro ry'urugendo rwacu tukareba uburyo ibintu byatangiye. Ntago muri uru rugendo ikingenzi ari ukwisangamo gusa uri kugenda, ahubwo ukwiriye kugenzura ukavuga ati ubundi ibintu byatangiye gute mu mutima wanjye, mbese urufatiro rwanjye rumeze rute. Noneho nyuma yo kumenya icyo kintu ugatekereza neza ku buryo urugendo ruzagenda, ukareba amakuru y'icyo bizagusaba, ibyo bintu ukabyinjiramo uzi ibyo winjiyemo, utameze nk'umuntu utameze nk'akazitereyemo, utameze nk'umuntu ugiye mu bintu atumva. Mu byo twabonye ro byinshi cyane uyu mwanya none tugiye kureba ku kindi kintu Imana iri kudusaba muri iyi minsi. Niba twifuza kuba batahajuru, ikintu cyitwa kubabarizwa mu mubiri, ariko ukabarizwa mu mubiri urimo urwanya icyaha, hari isomo tuzajya tureba muri no migabane ibiri ya kino cyigisho. Ni isomo riboneka mu rwambere rwa Petero igice cyaho cya kane guhera ku murongo wa mbere. Hari amagambo avuga ngo nuko ubwo Kristo yababarijwe mu mubiri aba ari ko mwamba uwo mutima we nk'intwaro. Umutwe w'ikigisho uvuga ngo kubabarizwa mu mubiri urwanya icyaha. Iri somo riravuze ngo ubwo Kristo yababarijwe mu mubiri aba ari ko mwambara uwo mutima wa Kristo nk'intwaro. Kubabarizwa mu mubiri aba amaze kureka ibyaha ngo ahere kamara iminsi isigaye akiri mu mubiri atakigengwa n'irari rya kamere y'abantu, ahubwo akora iby'Imana ishaka. Ndajya mabwire ko na Kristo ubwe ngo yababarijwe mu mubiri, kandi ngo uwo mutima wa Kristo dukwiriye kuwambara nk'intwaro. Kuko burya ngo umuntu ntago yapfa kunesha icyaha igihe cyose atamaze kumva iki kiguzi cyitwa kubabarizwa mu mubiri uri muhangana n'icyaha, uri mushaka ko icyaha gicika mu mibereho yawe. Niba icyaha kigomba gucika mu mibereho yacu, niba icyaha kigomba gucika muri twe, tugomba kumvira ihame ryitwa kubabarizwa mu mubiri umuntu arimo arwana n'icyaha, umuntu arimo asenga Imana kugira ngo icyaha gicike mu mibereho ye. Iki kintu cyitwa kubabarizwa mu mubiri ngo tugomba kwambara uyu mutima wa Kristo nk'intwaro, kuko na Kristo nawe ngo yababarijwe mu mubiri arwanya icyaha, kandi ngo ahere ko amara iminsi ye yose akiri mu mubiri. Oya, atari uko wavuye mu mubiri, atari uko iby'umubiri wifuza kuri wowe n'ubundi utakiri kubigusaba. Reka mbabwire ko kamere y'icyaha ahantu hambere ikorera maze abantu benshi cyane bagatsindwa ni mu mibiri yacu. Kamere y'icyaha ikorera mu mubiri kurenza ahandi hantu hose, maze umubiri ukagira kwifuza, umubiri ukagusaba, ukareba ibintu ukumva urabyifuje, ukareba ibintu ukumva wifuje kubirya, uwo ni umubiri. Amaso akagira ibintu byinshi cyane gukururiraho, ukumva ibyo bintu urabyifuje, ariko ugomba kumvira ubushake bwa Mwuka w'Imana, ugomba kumvira Mwuka w'Imana maze ukima amatwi ibyifuzo by'umubiri, kandi icyo gihe umubiri urababara, kandi icyo gihe uburimo urwana n'icyaha. Igihe cyose rero abantu iki kintu batari bacyumva bazatsindwa, kandi ntibazagera ku rugero Imana yifuza ko tugeraho. Bavandi, ndagira mbabwire ko Imana iri kwifuza ko tugera ku mutambiko wo hejuru cyane. Mu kanya ndabasomera amasomo amwe y'ahantu Imana atwereka ahantu urugero Imana iri kwifuza kutuzamuraho, urugero Imana iri kwifuza kutugezaho mu by'ubutungane. N'urugero ngo n'intekerezo zacu na n'iyi saha zidashobora kwiyumvisha, naho twagerageza kurushaka muri mu bitekerezo byacu ngo ntabwo urwo rugero twarushyikaho, ntitwarwumva urwo ari rwo. Ariko Imana irashaka kutuzahura, Imana irashaka kutugeza ku rugero rwo hejuru mu byo kwera kw'imico. Niyo mpamvu ikintu dukeneye kucyumva cyane, iyo turebye muri Bibiliya yose tubona yuko Imana yagiye itanga amasezerano y'abaneshi. Harimo amasezerano mu ijambo ry'Imana, ariko Imana itanga amasezerano ku bantu banesha, ntabwo Imana itanga amasezerano ku bantu baneshwa. Abantu baneshwa nta gihembo bahabwa, ariko abantu banesha basezeranye amasezerano meza cyane, kandi amasezerano yo kunesha muri Bibiliya yuzuyemo ari menshi cyane. Nk'iyo turebye mu gitabo cy'Ibyahishuwe, igitabo cy'Ibyahishuwe cye cyawo cya gatatu umurongo wa 21, tubona amagambo avuga ngo unesha nzamuha kwicarana nanjye nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe ye. Oya, hari igihe abantu batekereza ko kunesha icyaha bidashoboka,
bitewe nuko batigeze batekereza ku kiguzi ibyo bintu bizabasaba cyitwa kubabarizwa mu mubiri. Oya, niri cyaha kigomba kunesheka. Abantu bagomba kubabaza imibiri yabo maze bakumbira ibyifuzo by'umwuka w'Imana ukorera mu mitima yabo. Ntago umva iyo twinjiye muri uru rugendo tumaze gutera intambwe ya mbere. Inigeze mbabwira ku kintu cyitwa kugenzura uko umuntu ari kubaka ku rufatiro. Mwari muzi yuko n'ikintu cyitwa kubabarizwa mu mubiri naryo ari ihame ry'uburyo abantu bagenzura uburyo n'uburyo abantu bubaka ku rufatiro. Ijambo ry'Imana rigaragaza neza yuko igihe umuntu amaze gutera intambwe ya mbere, igihe umutima umaze kwiyegurira Kristo mu buryo bwuzuye, abageze ku rufatiro, igihe umutima umaze kwanga icyaha urunuka, yateye intambwe, yatuye ibyaha bye, Mwuka w'Imana nk'uko ejo nibabwiye yamaze kumwereka hashizeho imibereho ye, maze Mwuka w'Imana akamurondora kandi imibereho ye uburyo bwose yateje mu mwijima, icyo kintu akagikuraho akatura ibyaha bye, akumva ibishinja by'ibyaha mu mutima we birangiye, akagirana amahoro n'Imana. Uyu muntu abageze ku rufatiro kandi uyu mutima ni umutima uba wanga icyaha, ni umutima utajya ugishakira urwitwazo, ariko icyo gihe abagomba gutangira kwitondera uburyo yubaka ku rufatiro. Agomba kwitondera uburyo yubaka ku rufatiro ashingiye ku kintu gikomeye cyitwa kugendera mu bushake bw'Imana, ikintu cyose Imana iba yaravuze akagerageza kucyitaho. Kandi mu byo Imana yavuze ku bantu bose binjiye muri uno rugendo harimo n'ikintu cyitwa kwitanga, gutanga imibiri yacu ikaba ibitambo bizima, turaza kuza kukirebaho. Kandi ibyo bintu bidusaba yuko rimwe na rimwe twibangamira, ariko hari abantu baba baratangira urugendo ngo badashaka ko imibiri yabo ikorwaho, ngo badashaka ko bumva ngo hari ikintu kibabangamiye, ngo bashaka kwigendera muri ino nzira, ngo nk'abigendera mu nzira ikubuye. Oya, abo bantu barafite ikibazo gikomeye kandi ibyabo biteye agahinda. Ibyabo biteye agahinda. Ijambo ry'Imana rero rigaragaza neza yuko kunesha bishoboka, kuko ntago ijambo ry'Imana rishobora kuvuga aya magambo avuga ngo unesha nzamuha kwicarana nanjye. Niba Yesu Kristo avuga ngo unesha nzamuha kwicarana nanjye, nuko kunesha icyaha bishoboka. Iki kintu kirashoboka uretse yuko abantu benshi cyane baba bari aho ngaho bumva iki kintu kidashoboka. Umunsi umwe nigeze nigisha iki cyigisho ahantu hamwe, maze igihe nakigishaga umuyobozi umwe w'itora umupasiteri ahita akabwira abantu ati ibyo bintu ntibishoboka, kunesha icyaha ukiri muri iyi si ntibishoboka, uriya musore afite ikibazo cy'inyigisho z'ubwaka. Mujye munyumvira. Oya, ibintu biba bitangaje cyane iyo Imana iba yaranditse ibintu, kandi tukaba tunafite n'amasomo ashyigikira ibyo bintu nk'igihamya cy'uko ibyo bintu bishoboka, bishobora gusohora mu mibereho yacu. Ariko ugasanga umwanzi yadushyize ku mutambiko, yafashe umutambiko w'Imana arawumanura cyane, maze abantu bakagenda bakaryama aho ngaho, imyumvire yabo ikagenda ikaryama kuri uwo mutambiko wa Satani, mu gihe umutambiko w'Imana ijambo ry'Imana riwugaragaza. Ijambo ry'Imana ritugaragariza neza muri Matayo gice cya 5 ku murongo wa 18 hari amagambo avuga ngo namwe mwe mukiranutse nk'uko so mu ijuru akiranuka. Tugomba, imico y'Imana igomba kuzurira muri twe. Imico y'Imana igomba kuzurira muri twe. Uwo ni umutambika Imana yifuza ko tugeraho. Reka mbasomere iby'iryo somo mu gitabo cyitwa Uwifuzwe byose. Uwifuzwe byose ni ku ipaji ya 240. Ndifuza kubasomera ayo magambo. Ni ku cyigisho kivuga icyisho cyo ku musozi. Bavuze iby'ayo magambo bashaka gusobanura iryo somo. Hari igihe abantu rwose bavuga bati gukiranuka kuri muri iyi si ntibishoboka. Mbese bishoboka gute? Ati ni gute umuntu ashobora gukiranuka akaba hadakora icyaha ari muri iyi si? Ndaza kubahereza ingero zo muri Bibiliya z'abantu babayeho bambaye umubiri nkatwe, bakegurira Imana ubugingo bwabo kugeza ku rwego rw'uko babayeho muri iyi si badakora icyaha. Ibyo bintu birashoboka. Niba ibyo bintu byarashobotse kuri bo, hindura imyumvire, saba Imana ikumvishe ikintu, kandi kuko isezerano ari iry'Imana kandi Imana itabeshya, utangire ujye ku mavi usabe Imana icyo kintu cyumve, kandi utangire usabe kugira ngo gisohore mu mibereho yawe, kunesha icyaha.
Abavuga kuri ra somo ni ku ipaje ya 240. Ndifuza yuko tusoma ayo magambo kugira ngo wenda ibitekerezo byacu birushobe gukora. Baravuze ngo paje ya 240 ni mu gitabo cyifuzwe byose. Baravuze ngo urugero rw'ubutungane Imana ishaka kabana bayo bageraho rusumba kuri urugero rurerure cyane intekerezo z'umuntu zibasha gushyikira. Oya, amagambo sinzi n'abantu bayumvishije. Urugero rw'ubutungane Imana ishaka kabana bayo bageraho rusumba kure urugero rurerure cyane intekerezo z'umuntu zibasha gushyikira. Ntibizagutangaze niba ibihumbu utabishyikira. Saba Imana ibikumvisha ariko birashoboka. Kuko n'ubundi ijambo ry'Imana ravuze ngo urwo rugero ni rurerure cyane intekerezo z'umuntu ntizibasha kurushyikira. Ni mwuka w'Imana ushobora kubikumvisha kiri ibintu bishoboka. Ubundi Imana izi neza yuko ku bantu benshi iki kintu bamaze kwanzura ko kidashoboka, ariko Imana irashaka ko tuba muri iyi si tunesha icyaha cyose. Muri ntungane nkuko so mu ijuru ari intungane ni rya somo nababwiraga. Iri tegeko ni isezerano. Oya, ni itegeko ariko ni isezerano, kandi ikintu kibaye isezerano ubwo Imana kukitareshi iba ibigomba kugisohoreza ababyemera. Abifuza ko iryo sezerano isora mu mibereho yabo, Imana izabakorera icyo kintu mu gihe abantu bose bapinga ibyo bintu bitazasora mu mibereho yabo. Nigeze nsoma amagambo mu gitabo cy'intambara ikomeye, ni kutisho kivuga ngo igihe cy'amakuba. Ni ku ipaji ya 335. Reka mbabwire ibyo abantu bapinga ibintu Imana iba yaravuze. Akaga barimo gakomeye cyane ku buryo imigisha Imana iba yaravuze kizaha abantu bazayitakoga kubera ikintu cyabo cyihinyu. 335 baravuze ngo igihe cy'amakuba tigeze kubo kiradusatiriye, dukeneye kuba dufite indi mibereho itari nk'iyo dufite ubu. Iyi jambo ry'Imana rivuze ngo indi mibereho itari nk'iyo dufite ubu, ubwo riba rivuze ikintu gikomeye cyane. Ubwo riba rigaragaza yuko urwego rwose uriho mu by'umwuka. Nushaka kube wumva ari urwego wagezeho, wenda n'abantu bakaba bagutangara ati uyu muntu turabona rwose ari umuntu w'Imana, wowe menya yuko urwo rwego narwo ukeneye indi mibereho itari nk'iyo ufite ubu ngubu. Jya imbere y'Imana usenge wige ijambo ry'Imana, usabe Imana ikuzamure ku rugero rurenze urwo wiyumvaho ubu ngubu n'abantu bakwemera. Igihe cy'amakuba kidusatire ngo kidusaba indi mibereho itandukanye n'iyo dufite ubu. Ariko nababwira ku bantu bagira ihinyu bavuze ngo ya yindi benshi bahinyura badashobora kugeraho. Mwari muzi ko hari imibereho abantu batazageraho bari muri iyi si kubera ihinyu bafite mu mitima yabo, kubera ukuntu bameze nk'abantu bora barwanya Imana ku bintu iba yaravuze izasoreza abantu. Imana ikavuga ati umva, nzabaha umutima mushya mbakuremo umutima ukomeye nk'ibuye, nandika amategeko yanjye mu mitima yanyu. Icyo kintu umuntu agatera imigeri ku mihunda wagira ngo niwe watanze iryo sezerano. Ibintu by'Imana wabyoroheye maze ukishyuza iryo sezerano ufite umutima ufite kwitanga kuzuye, ukareba ko ibyo bintu Imana yavuze bitazasora mu mutima wawe, aho kugira ngo ubere ku isi kubura ucantege kandi nawe ubwawe wica intege uzasoze nabi. Imyumvire ikeneye kuzamuka ikagera hejuru cyane. Baravuze ngo ngira itegeko ni isezerano, amagambo avuga ngo namwe mwe mukeneye cyo gusoma ijuru akiranuka. Baravuze ngo umugambi wo gucungura umuntu uduteganyiriza kubaturwa kuzuye mu mbaraga za Satani. Umuntu wicishije bugufi mu mutima buri gihe Kristo amutandukanya n'icyaha. Amen. Ngo umuntu wicishije bugufi mu mutima igihe cyose Kristo amutandukanya n'icyaha, icyaha kiraneshika. Yazanywe no kumaraho imirimo ya sekibi, kandi yateguye ko umuntu wese wihanye azahabwa mwuka muziranenge kugira ngo amurinde gukora icyaha. Ntabwo uburyo umushukanya akoresha agerageza abantu bugomba kuba urwitwazo rw'ibibi umuntu akora. Satani anezezwa cyane no kumva abitwa abayoboke ba Kristo batanga inzitwazo zo kuba kamere yabo igoramye. Izo nzitwazo nizo zijyana umuntu kugukora icyaha. Buri mwana w'Imana wese uyizeye kandi wihanye ashobora kugerwaho n'imibereho izira inenge isa n'iya Kristo. Nimwumve iryo somo. Oya, nimwumve iryo somo uburyo riba akadomo kakajyaho. Iri ni isezerano.
Rero niyo mpamvu nta muntu numwe ukwiriye kumva yuko icyaha kidashobora kunesheka akiri hano kuri isi. Buri muntu wese akwiriye gutekereza neza cyane. Niyo mpamvu kisho turi kwiga uyu mugabane wa mbere wacu ngo kubabarizwa mu mubiri urwanyi cya umva hari icyo bizadusaba. Hari ubwitange bizadusaba. Imibiri yacu igomba gukorwaho. Ibyifuzo byawe bimwe bikagwabizwa. Nibi cya kigomba kunesheka mu mibereho yacu iri hamwe Imana irifuza ko turyumva. Kandi Imana irifuza ko turyumva ubu ngubu kubera ko Imana iri gushaka abantu bafite imikisa yayo. Imana irimo irategura 142 abantu bagomba gusangana na Yesu Kristo ari bazima. Kandi abo bantu Imana igomba kubabona muri kino gisekuru. Nakubwiye ngo hari igihe guhinyura kwawe kudashobora gutuma ugera ku mibereho Imana iri kwifuza ku bantu bike, ariko abantu bose badafite ihinyu Imana izabasohoreza icyo kintu. Iri ni isezerano Imana yitangiye nk'uko dusomye iri somo. Ndifuza yuko nujya kubasomera amagambo aboneka n'ubundi mu cyo gitabo cyifuza byose yongera gushimangira icyo kintu. N'ubundi ni muri kino kisho ku ipaje ya 242 baranditse amagambo baravuga ngo nta ucyeza abami babiri ntabwo byadushobokera gukorera Imana twitanze igice. Ntabwo idini ya Bibiliya ari imbaraga imwe ihindura iboneka mu zindi nyinshi cyane. Imbaraga yayo ni igomba kuba ku isonga ikaganza kandi kayobora izindi zose. Ova muri twebwe iyo umuntu amaze kwiyegurira Imana ubundi asigara ahanganye n'imbaraga ebyiri aba yinjiye mu ntambara. Kandi iyo ntambara buri ruhande rwose kamere y'icyaha iba yifuza kujya kumujyana mu ruhande rwayo, kandi n'imbaraga mwuka w'Imana aba yiyeguriye nayo iba yifuza ko imuyobora. Ubwo rero umukristo aba agiye mu kintu cyitwa intambara. Ubundi umuntu utariyegurira Imana neza, umuntu utarahereza Kristo umutima we ngo yange icyaha, nta ntambara abamo. Nta ntambara abamo yo kwizera. Ariko muri izo mbaraga ziba zirwanira kugenga umutima w'umuntu, ijambo ry'Imana ryavuze ngo imbaraga y'Imana ni igomba kuba ku isonga ikaganza kandi kayobora izindi zose. Ntabwo igomba kumera nk'irangi rijojorejwe hirya no hino ku ruhande rw'ihema, ahubwo igomba gusakara mu mibereho yose ikamera nk'ihema ryose ryinitswe muri rya rangi, kugeza ubwo buri kadodo k'iryo hema kinama kagafata iryo rangi rishyashya ritabasha gucuyuka. Uru ni urugero Imana iba yifuza guha, iba ihamagarira abantu rwo kwera mu buryo bwuzuye. Nta rwitwaza abantu bashyizeho ngo rero kudahinduka kwacu bishingiye oya, nta rwitwaza umuntu azatanga. Niba umuntu ibyo bitameze nk'igisambo ku musaraba ngo nyuma yuko ahindutse ibyo bite kubisoza pfe maze Imana ikamuhereza igihe cyo kongera kuba kuri iyi si, ubwo umuntu arasaba kugendana n'Imana agenda yiga ijambo ry'Imana, gukiranuka Imana yamubazeho ikakumwambika. Nyamara uko gukiranuka atari ko imiyo mito atari ya ibona mu mibereho ye, Imana iba yifuza kugenda ikumuha mu rugendo rwe rwo kwezwa kugeza igihe imico ye isa n'iya Kristo. Kimwe mu kintu tugomba gusengera kugira ngo gisore mibereho yacu ni isezerano ryitwa kunesha icyaha, kuko twasomye ngo unesha. Iryo sezerano twarisomye ngo unesha. Nzamuha kwicarana nanjye nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe ye. Reka mbabwire arijya abantu batumva iki kintu. Ubwashize turi kwiga icyigisho cyitwa kugenzura urufatiro, narabwiye uburyo hari amagambo twasomye muri kuki cya 14 ku murongo waho 25 baranditse ngo umuntu uzahondi. Hoya narababwiye ngo abantu bose babaraje kuri Kristo, abantu bose barateye intambwe rwose bakaza, ariko nimwumva aya magambo baravuze ngo umuntu uzahondi ngo ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be n'abashikire ngo n'abavandimwe be. Ariko hari ijambo bavuze rikomeye cyane bakavuga ngo ndetse n'ubugingo bwe. Reka mbabwire umuntu ashobora kwanga umugore we. Nababwiye ko icyo ntabwo turi kwigisha urwango hano, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo wubahe so na nyoko. Ariko
twumvishije iki Imana ishaka kutubwira muri iryo somo muzagende mu igicisho cy'ambere ariko nababwiye ngo umuntu ashobora rwose kugera ku rwego rwo gutera intambwe yuko isano y'umuryango itamutandukanya n'Imana yuko isano afitanye n'umugore itamutandukanya n'Imana isano afitanye n'abana n'ibindi byose bitandukanye n'itorero kwabonye umugore kashushanya itorero umuntu ashobora gutsinda izo ashobora gutera izo ntambwe akanesha kuri izo ntambwe ariko ijambo ry'Imana rirongera kuvuga ngo ndetse n'ubugingo bwe nabwo agomba kubwanga icyo nicyo bishabye babivuga rero iyo tugeze kuri uyu murongo uvuga ngo ndetse n'ubugingo bwe ako kantu ushobora kwibaza impamvu bashyizemo ngo ndetse n'ubugingo bwe Deka mbabwire abantu benshi cyane baba baragiye batera intambwe muzasoma iby'umuntu bita Jerome mu cyisho cy'intambara ikomeye ni icyigisho kivuga ngo Huse na Yoramu ni icyisho cya gatatu mu gitabo cy'intambara ikomeye bavuze uburyo bagerageje kurwanyisho y'ibinyoma kandi biha Imana mu buryo bumaramaje ndetse hagati yabo ngo basezerane isezerano ry'uburyo bazajya babana bugufi buri umwe umwe yunganira undi barushaho no gusabirana kugeza ubwo umuntu bita Jerome yabwiye Huse ati rwose ahantu ugiye guhamya Imana nugerayo ntuzabure kumbwira amakuru yabo kugira ngo nzaze mbane nawe ariko reka mbabwire hari intambwe yaregeye atera zo kunesha bigaragara ko rwose yahanyanyaje kandi kuko yitwaye neza ariko bigeze kuri iki kintu kivuga ngo ndetse n'ubugingo bwe ngo yageze constance maze yumvisha ibintu biri kubera aho hantu yumvisha uburyo bari gutwika abantu yahindukiye akata iyo bigeze ku kintu kivuga ngo ndetse n'ubugingo bwe iyo umubiri wacu giye gukorwaho ubwo ibintu babikomeye mbese uzemera kubarizwa mu mubiri wawe ariko kugira ngo ugendere mu bushake bw'Imana kugira ngo urwanye icyaha muri wowe reka mbabwire iri jambo rwo ngo ndetse n'ubugingo bwe ndifuza kubasomera amagambo atuma muryumva neza baranditse baravuga ku ipaje ya 135 paje ya 135 mu gitabo cy'intambara ikomeye niba mushaka kumva ikintu kivuga ngo ndetse n'ubugingo bwe agomba kubwanga niba yifuza kumwigishwa wanjye kandi niba yifuza kuzabona ubugingo buhoraho reka mbasomere amagambo kugira ngo iki kintu turusheho kucyumva neza maze turusheho gutekereza kuri iki kiguzi ikintu kitwa ngo kubabarizwa mu mubiri reka mbabwire iki kintu niba twara kuri Yesu Kristo tugomba kucyumva ku rwego Imana ishaka ko tucyumvaho kandi urwo rwego nitutarwumvaho icyo kintu gukomeza urugendo bizatugora abantu benshi cyane bazahemuzwa kandi kuzaba baratangiye baranditse baravuga ngo paje ya 135 baravuze ngo igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere igihe cy'iki cy'umubabaro n'agahinda mu gihe hari abantu bari kuvuga ati hari ibintu byitwa agahenge ugasanga ngo abantu ngo ni ibihingo by'amahoro oya Bibiliya iravuze ngo igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere kidusaba kugira kwizera gushobora kwihanganira intege nke gutinda kw'igihe hano baranditse mu ntambara ikomeye ngo ni ukuzari ariko mu gitabo cy'ibyaduka baravuze ngo ni ugutinda kw'igihe kwizera gushobora kwihanganira gutinda kw'igihe n'inzara oya ubu mubiri ubakozweho ariko ibyo bintu byose tugomba kubabarizwa mu mubiri turwanya ikintu cyitwa gutata ibihame by'Imana turwanya gukora icyaha kwizera gushobora kwihanganira intege nke kuzarira n'inzara kwizera kutazacogora nubwo hazi ibigeragezo biteye ubwoba mbega amagambo akomeye mbega ukuntu Imana ikeneye kutwumvisha ibi bintu ku rwego ruhanitse mbega ukuntu ijambo ry'Imana rigaragaza ibintu bikomeye cyane tugomba kugeraho mbega ukuntu Imana itwereka urugero rwo hejuru cyane tukaba twebwe tugaragaza ubunenganenzi n'imitekerereze iciye bugufi cyane ugerageje n'iki nk'urugero Imana yifuza kutugezaho mbega ukuntu Imana yifuza abantu bahindutse muri iki kinyejana turimo mbega ukuntu ibihe bituri imbere dusaba kujya imbere y'Imana tuyisaba guhinduka tugasa nayo neza mbega ukuntu kwizera kwacu gukwiriye gutumbagira kukagera ku rugero rwo hejuru cyane ku buryo dushobora kwemera ko imibiri yacu ibabazwa tukihanganira inzara tukihanganira intege nke tukihanganira ikintu kiba gutinda kw'igihe
mbega ukuntu ibi bintu bigiye kuza kandi biri imbere yacu, mbega ukuntu abantu ibintu batabyumvishe ibitekerezo byabo bizabacogoza bakagambura. Imana bishoboze kumva ibintu tuti bavandimwe bukitwa none kugira ngo abantu bitazagaragara nkaho batangiye, ariko cya kibazo nawe cyo kutabara umubare w'impiya uzuzuza inyubako yabo bigasoza iyo nyubako ibananiye kandi ngababareba bakazabisekera ku mugaragaro. Icyo kintu kigiye kuzaba ku muntu wese utarimo atekereza neza, umuntu wese utarimo utekereza kubyura urugendo mu buryo butunganye mu buryo bukwiriye nk'uko Imana ibigaragaza, agiye gutungurwa n'icyo kintu abyirebera n'amaso ye. Ndifuza yuko dutera intambwe tukajya kurindi somo. Ndababwiye yuko niba ibyo bintu utabyumva suko ibyo bintu bidashoboka, kandi Bibiliya yuzuyemo abantu bagerageje kugera kuri iyo myumvire maze bakishyuza isezerano ry'Imana ryo kuneshwa kunesheka kw'icyambereho yabo. Uwo muntu ndababwira umuntu bita Pawulo, ndifuza yuko tuza kwigira ku muntu bita Pawulo cyane. Uretse ko nababwiye n'intumwa Petero ko yabyanditse avuga ko dukwiriye kugira kwambara umutima wa Kristo nk'intwaro kuko babarizwa mu biri ngamaze kunesha icyaha, ariko uyu mwanya ndifuza ko twigira ku ntumwa Pawulo. Intumwa Pawulo iri hamera ryumvaga neza iyo tugiye mu gitabo rwambere rw'Abakorinto, rwambere rw'Abakorinto ndifuza ko ariho tujya, rwambere rw'Abakorinto cyo cyaho cya 9 ku murongo waho wa 24 ugakomeza kugeza 27, hari amagambo avuga ngo ntimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugorerwa akaba ari umwe. Kasoma ayo magambo baranditse baravuga ngo nimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugorerwa akaba ari umwe, namwe bari kumwiruka kugira ngo mugororerwe. Umuntu wese urushanwa yirinda muri byose, abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Nuko nanjye ndiruka ariko sinkutaza honja, nkubita n'ibipfunsi ariko sinkuhusha, ahubwo mbabaza umubiri wanjye nkukoza uburetwa ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe. Oya, hari kuza mu ijambo ryitwa ngo mbabaza umubiri, kubabarizwa mu mubiri. Oya, iri hamera ryumvaga ngo ahubwo mbabaza umubiri wanjye. None bite n'abantu bari kugwa ku mwanya bameze nk'abarwanira korohera imibiri yabo, bameze nk'abarwanira ko imibiri yabo ngo itazakorwa, bumva ko imibiri yabo iramutse ikuzwa cya ryaba ari ishyano, bumva yuko ari igikuba cyaba gikita, bameze nk'abantu bari kwirengera. Mbese iherezo ry'abo bantu ni irihe? Iby'abo bantu biteye agahinda. Imana irashaka yuko iri hame turyumva, ihame ryitwa kubabarizwa mu mubiri, aho imibiri yacu igomba gukorwaho, aho tugomba gutera intambwe kwegera Imana kugeza ubwo umuntu nawe ubwe yumva ko yibangamiye. Nicyo Pawulo avuga ngo mbabaza umubiri wanjye nkawukoza uburetwa nkawubangamira kugira ngo ngendere mu bushake bw'Imana, kugira ngo ndwanye icyaha muri njye. Yavuze ati ntimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugorerwa akaba ari umwe. Pawulo yitegereje iby'intambara ya Gikristo maze iyo ntambara yigereranya ayigereranya n'irushanwa ryajyaga rikorwa ryaberaga hafi y'i Korinto ry'abantu birukaga basiganwa ku maguru. Ni imikino yajyaga ibera mu Bugiriki, yabonye iby'iyo mikino maze abigereranya neza n'abantu birukanwa basiganwa. Arangije avuga ati ntimuzi ko mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugorerwa akaba umwe. Ati namwe abari kumwiruka kugira ngo mugororerwe. Aravuga ati abandi bantu bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe ikamba ritangirika. Mbega amagambo akomeye cyane. Iyo urebye ukuntu abantu bahinindika ku by'isi, iyo urebye imbaraga abantu ibyo bintu bibatwara, iyo urebye ukuntu ukitegereza nk'iyo abantu iyo bari kwiga uburyo bigira no ku rwego rw'uko abantu baraza amaguru mu mazi kugira ngo bazaronke amanota babashe kuva mu mwaka umwe bajya mu wundi, iyo urebye ukuntu abantu bashaka urufaranga kugeza ubwo abantu barara bagenda bajya mu masoko atandukanye nka za Dubai, ukareba ko icyo
kintu baba bakirunduriyemo n'imbaraga zabo zose, ariko kandi ibyo bintu bari guharanira ari ibintu bizasaza nk'umwambaro, ari ibintu nyuma y'imyaka mike niba batinze kuri isi bazapfa bagasiga. Pawulo aravuga ngo iyo abantu bari kurushanwa muri ubwo buryo, kugeza ubwo bamwe banikubita hasi bagapfa abari muri ayo marushanwa, ati baba baharanira ikamba ryangirika ibintu bizarangira. Ati ariko twebwe ibintu turimo duharanira muri uno rugendo rwa Gikristo no rushanwa ni ibintu bitangirika, n'ubugingo buhoraho uzabubona azabaho by'iteka ryose. Pawulo arangira avuga ati rero umuntu usiganwa yirinda muri byose. Umuntu usiganwa, iri jambo rirakomeye cyane, hari amagambo ngiye kubasomera tugenda tunashaka umusozo wa kino cyigisho kino gice cya mbere, ndarikira abantu ko nyine bazakurikira igice cya kabiri. Amagambo hano baravuze ngo urushanwa yirinda muri byose. Ikintu ugitekerezeho cyane, kwirinda muri byose, icyo ni ikintu gikomeye cyane. Atabandi bagenzera bose kugira ngo bazahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza gutyo kugira ngo tuzahabwe ikamba ritangirika. Ati nuko nanjye ndiruka ariko si nk'umuntu utazahonja. Abantu benshi cyane urebye ukuntu umva iyo urebye ukuntu irushanwa baririmo, abameze nk'abantu batazi icyerekezo cyabo, abameze nk'abantu batazi iyo bava n'iyo bajya. Reka mbabwire, Pawulo yari azi neza yuko urugendo rwe ruva muri iyi si rujya mu ijuru. Yari azi ko ari kuva mu isi y'abanyabyaha ari kujya mu isi nshya, ari kujya mu ijuru ahataranga ikibi, ahagomba guturwa n'abantu bafite imibereho yera. Niyo mpamvu yavuze ati simeze nk'umuntu uhuzagurika utazi aho njya. Aravuga ati nkubita n'ibipfunsi ariko si nk'umuntu utera hushya. Yongera kugeranya ibi bintu, uru rugamba rwa Gikristo rugeranya n'umukino w'abatera amakofe. Uburyo umuntu atera ikofe ntahushe, Pawulo aravuga ati uko niko ngiyewe ndwana kandi nuko nakwe dukwiriye kurwana. Gutera ikofe ntuje, nkubita n'ibipfunsi ariko si nkuhusha, bivuga kurwanya icyaha ugasenga ukajya imbere y'Imana, uko icyo cyaha kigutsinda ntuhite gucika intege ngo ubireke kikwigarure, ahubwo ukagomeza gusenga kugeza igihe uherewe imbaraga zo kukinesha. Utera uhamya, ariko iyo urebye ukuntu twebwe dutera igipfunsi duhusha, iyo urebye ukuntu buri gihe cyose dutera tugahusha, ibi bintu biteye agahinda. Imana idutabare cyane, Imana iduhe gutera tumasha nka Pawulo, turwane n'icyaha, dusenge kugeza igihe duherewe imbaraga zo kukinesha mibereho yacu. Ariko nawe yahereye kavuga ikintu kimubashisha gutera amasha, gutera ikofe ahamenya, kurwana n'icyaha nesha. Yaravuze ati ibyo bintu binsaba kubabaza umubiri wanjye, ntawe ukoze uburetwa. Oya, n'abantu bangana iki iryo hame badashaka kuryumva imibereho yabo kandi ngo bakaba bifuza kuzajya mu ijuru? Pawulo aravuze ati ibyo bintu kutera ndahusha, gukubitana igipfunsi simushe, kurwanya icyaha mpaka kikaneshaka, ibyo bintu binsaba kubabaza umubiri wanjye nkawukoza uburetwa. Kubabarizwa umubiri urwanya icyaha. Ati mbabaza umubiri wanjye nkawukoza uburetwa kugira ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye bitagaragara ko ntemewe. Reka mbasomere amagambo mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa kugira ngo ibi bintu mubashe kubyumva neza. Pawulo yabaga ari kuvuga, baranditse ku cyigisho cya 30 gifuga ngo guhamagarirwa kugera ku rugero rwo hejuru. Ni ku ipaje 180 baravuze ngo igihe Pawulo nyine yagaragazaga iby'intambara ya Gikristo yayigereranya n'amarushanwa yaberaga hafi y'i Korinto y'abantu birukaga basiganwa ku maguru, hari amagambo yanditswe aravuga ngo amarushanwa yagengwaga n'amabwiriza akomeye atarashoboraga kujuririrwa igihe wayishe. Oya, nimwumve neza, hari ibintu utazajuririra muri urwo rugendo rwa Gikristo nuramukubyishe. Igihe ubyishe bikabigusaba kumanika amaboko. Ndifuza ko tujyana neza, n'amabwiriza ngatatarajuririrwaga n'abantu bangana ikibagwa mu cyaha, aho kugira ngo basange Imana biyunge nayo, aho kugira ngo basange bagenzi bo bakureho inkomyi, bagatangira bajurira baba bamudakurwa ku ijambo.
abifuzaga ko amazina yabo yashirwa mu bazarushanirwa igihembo bagombaga kubanza kwitoza bikomeye gutwarwa n'ipfa ryashoboraga kwangiza umubiri cyangwa ukundi kwinezeza kwashoboraga kugabanya imbaraga z'ubwenge n'iz'umubiri ibyari bibujijwe cyane n'abantu bangana iki bari gutera intambwe bakajya ku kibuga cyabuzanirwe imbaraga zabo z'imibiri zikaba ziri gukorwaho nabo bakaba bizi neza yuko ibintu biri kwinjizwa mu mibiri yabo bitari kongera imbaraga imibiri yabo ahubwo birimo biyisenya gake gake kugeza igihe abantu ibintu by'Imana bitazabigishoboka muri n'abantu bangana iki bari kugenda batera mwenye izo ntambwe kandi bakaba bakibara mu bantu bari mu marushanwa bakiri mu rugendo rwa Gikristo kugira ngo umuntu yizere gutsinda muri iri rushanwa ryasabaga imbaraga n'umuvuduko imihore y'umubiri yagombaga kuba ifite imbaraga kandi inanutse kandi n'imyakura ikabikora neza kitwa ihame ry'ubuzima oya niyo mpamvu satana azi neza ko ikintu kitwa ihame ry'ubuzima agomba kugishinga kurishinga hagati kugeza ubwo abantu bose bazagomeza kugenda muri uru rugendo ariko satana azi neza yuko yamaze kubafatisha umwanya wose wagombaga kuba werekeje ku ntego intambwe yose ikaba yihuta kandi idakebakeba imbaraga z'umubiri zagombaga kugera ku rwego rwo hejuru umva abantu babaga bari muri ano marushanwa ngo bagombaga kuba biteguye impagarike yose ariko ubu muri iyi minsi naratangaye aho ujya kumbukumba rwose n'umuyobozi w'itorero muri bino bihe igihe umudendezo w'umutimanama w'abantu wari uri mubangamirwa cyane abantu bahatirwa gukora ibintu iby'imitimanama yabo idashaka natangajwe no kumva abayobozi bamwe bavuga bati ibintu by'umubiri ntawo bihuriye n'ibyo kwizera birata hani ijambo ry'Imana avuze ngo impagarike y'umuntu yose kandi Paulo avuga mu rwambere rw'Abatesalonike cye cya gatanu ku murongo waho wa 23 aravuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose mwebwe ubwanyu ubugingo bwanyu umubiri byose ndetse n'umwuka byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azabagarutse oya iyo ni impagarike y'umubiri wose nta naho ibyo umubiri bifiteho bihuriye n'ibyo umwuka neza ntago ari ibintu ushobora gutandukanya ngo bizakorohere ntago ari ibintu ushobora kuzatandukanya ngo bizakorohere nzi neza yuko ubu tugeze mu ikorosi rikomeye cyane aho Imana yiteguye kubona abantu bagiye gurira burundu impagarike yabo yose ariko kandi tugeze mu ikorosi rikomeye cyane aho abantu bose badashaka ko imibiri yabo ikorwaho abantu badashaka kubarizwa mu mibiri barwanya icyaha barimo baragurisha imibiri yabo ku isoko ry'amafaranga makeya kandi nzi neza yuko umwanzi ari gukoresha ikintu cy'imbaraga nyinshi cyane kugeza udashaka uburyo ahumanya n'imibiri y'abantu badashaka ko uburozi bwe bumwinjiramo icyo nacyo kiri kuba ariko reka mbabwire abantu bose bakorera Satani abantu bose bakorera ubwami bwa Satani bakaba binjira muri ibyo bikorwa byo guhata imitima nama y'abantu kugeza ubwo babakoresha n'ibyo imitima nama yabo idashaka ndajya mbabwire ko umuntu wese umutima uzaba uhagaze ku Mana umuntu wese uzaba ushikamye Bibiliya yasezeranye amasezerano y'uburyo ikintu cyose kizadukorerwa ku mbaraga imitima yacu itigeze ibigira uruhare na gato ndavuga imitima itabigize uruhare na gato kubera yuko n'igihe abantu bijijisha nabo bakaba bamaze kudohoka mu mitima maze bikagaragara nk'aho ibyo bintu ngo babihatiwe nyamara imitima yabo nabo yari yamaze gucika intege Imana igenzura ibintu neza ikamenya uburyo ibintu byagenze ikamenya uburyo ibintu byakugezeho ariko ndahamiriza Satani
n'abamukorera imbere y'Imana yuko abantu bose imitima yabo itaryarya ko nta ntambwe n'imwe baba barigeze batera mu mutima wabo yo gutera intambwe bemera ko imibiri yabo yacibwa intege mu buryo bumwe cyangwa ubundi bifuza ko amagara yabo maze agomeza kuba amaze imihagarike yabo yose nubwo umwanzi Satani yakoresha abambari be bagakoresha imbaraga z'umubiri bagakora ibyo bintu ku mbaraga nkuko byagiye bigenda ndagira ngo mbabwire neza yuko hari isezerano ry'Imana riboneka mu gitabo cya muri Mariko ubutumwa bwiza kubwanditse na Mariko igice cya 13 ku murongo wa 17 ndetse n'uwa 18 ndagira mbabwire ko iki ari igihe cyuko ibyo bintu bigiye kugenda risohora Satani n'abambare bazakorwa n'isoni kandi bazabibona abazabona yuko Imana ifite imbaraga none se ntimwibuka igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igihe Paulo mu gice cya 28 igera ari kumwe n'abantu maze inzoka ifite ubumara bukomeye ikamurya imaze kumurya ngo abantu bategereza yuko Paulo ngo ari bupfe maze babitegereje ngo barategereza baraheba baravuga ati ngo usumu ryari isezerano ry'Imana Imana isohoje kandi risezerano ku bantu bose bari guhatwa imitima nama yabigatwa bagakoresha ibyo badatekereza iri sezerano Imana izari basohorera kandi Satani n'abambare bazakorwa n'isoni ariko ibi ngibi bigomba gusohora ku muntu udafite uruhare na ruke n'umuntu uhagaze mu ruhande rw'Imana kugeza ubwo icyo yagombaga gukora cyose yagikoze adafite kudohoka na guke mu mutima naho udohoka mu mutima we na gakeya uwo muntu arasabwa kujya imbere y'Imana akihana Kristo kiri ku ntebe y'imbabazi kuko ubwo ni ubugwari nzi yuko ibyo ngibyo nabyo bijya bibaho Mariko cye cya 16 reka turebe ku murongo waho wa 10 na karindwi ndetse na 18 baravuze ngo kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazavuga indimi nshya bazafata inzoka kandi niba nk'ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato bazarambika ibiganza ku barwayi bakire oya ibyo ni ibimenyetso bigomba kujyana n'abigishwa nyakuri ba Kristo abantu batadohoka mu mitima nubwo imbaraga y'isi yabibasamiye nubwo urupfu rwabo rubagera amajanja abantu bagomeza kugundira ihame abantu batadohoka na gato impamvu ndi kubabwira iki kintu nuko abantu benshi cyane iyo bakangishijwe ingerezo zikabashyirwa imbere ibiboko bikabashyirwa imbere ibintu bikomeye cyane bagiye guhura nabyo bikabashyirwa imbere haba nubwo umwanzi aza kubarwanya nabo ubwabo imitima yabo yamaze kudohoka nabo ubwabo bameze nk'abatangiye kwirwanya maze bakamera nk'aho bari bategereje n'ubundi umuntu uza akabafatira umwanzuro ku mwanzuro yamaze kugeraho wo gutsindwa abo ngabo ntabwo iri sezerano ari ryabo abo ngabo bakeneye kwihana iri sezerano ni ry'abantu banamba ku cy'Imana yavuze kabone nubwo imitwe yabo yakibwa bagishikamye maze icyo bagombaga gukora mu ruhande rwabo cyose bakagikora Imana nayo izigaragaza ko abo bantu ari abakozi b'Imana ibi bimenyetso bizajyana nabo nibafata n'ikintu n'ikintu cyica nibakinywa ubu hari abantu benshi cyane bari gukoresha imbaraga zabo uko bishoboka kose bagafata abantu b'Imana bagahata umutima nama wabo bakabakoresha ibyo badashaka mwarabibonye muri kino cyorezo cya COVID aho abantu bakoreshwa ibintu imitima nama yabo idashaka ariko amategeko isi iri kugenderaho agahata abo bantu ndetse bakazirikwa umva bakanaboha bagakorerwa ibintu ku ngufu ariko ibyo bintu byose Imana izagaragaza yuko ifite imbaraga zo kubyigenzura n'ikintu cyica ntacyo kizabatwara iri ni isezerano ry'Imana keretse niba utabyizera wenda ukaba ufite gushidikanya cyangwa se nkuko n'undi abantu bavuga ko bashidikanya n'amasezerano yo kunesha icyaha nawe ibyo bintu ukaba nyine utabyumva ariko niba ufite kwizera iri ni isezerano ry'Imana rizagenda n'abigishwa b'Imana bose abigishwa b'Imana nyakuri rero hano nsoza baravuze ngo muri aya marushanwa habagamo ingorane zikomeye abantu bamwe ntibakiraga ubumuga mu buzima bayakuragamo ibintu bidasanzwe byari ibisanzwe ko bamwe bagwa mu nzira wakwereka bari kuyigwamo bakava amaraso mu kanwa no mu mazuru kandi rimwe na rimwe hari uwapfaga ari hafi kurangiza ngo ahembwe
Oya, ubu abantu bari kuba bageze ahantu neza benda gusoza urugendo. Nkuko duhagaze neza ku rugabano rw'isi nshya. Ari kurebye abantu bari kugurisha imitima nama yabo. Kandi igitabo cy'intambara ikomeye ku ipaji ya 13 baravuga ngo umuntu ukora ibinyuranye n'ibyo umutima nama w'umwemeza abakoze icyaha. Uwakwereka abantu kuri uno rugabano turiho bari kugurisha imitima nama yabo bakabasoje nabi bari bagiye gusosa. Nyamara kuba umuntu yahakura ubumuga mu buzima bwe bwose cyangwa urupfu ntibyarebwaga nk'akaga gakomeye umuntu yakwishyiramo igihe arangamiye icyubahiro cyahabwaga uwatsinze irushanwa. Hari abantu barangamiye ikintu kimwe, barangamiye igihembo bazahabwa aricyo cyitwa ubugingo buhoraho. Maze ikintu cyose bari gukora ubu bakaba bagikora bagigeranyije n'agaciro k'ubugingo buhoraho, bakaba babanza gushyira ku munzani. Abo bantu baremera bagahura n'ibirushya bagakubitwa ndetse kugeza ubwo n'urupfu rwabageraho, ariko ku iherezo bazabona ubugingo buhoraho. Nshuti bavandimwe, reka nsome n'ubundi nyine amagambo kuri no paragraphe dusoza. Bakomeje bavuga ngo mu kuvuga kuri uko gusiganwa akugereranya n'intambara ya gisirikari, Pawulo yashimangiye kwitegura gukenewe kugira ngo abarushanwa bagere ku nsinzi. Imyiteguro yabagamo imyitwarire myiza, kurya ibyo kurya bikwiriye ndetse no kwirinda. Yaravuze ati umuntu wese urushanwa yirinda muri byose. Abasiganwaga barekaga ikintu cyose bifuza cyashobora guca intege imbaraga z'umubiri, kandi binyuze mu myitwarire idakebakeba batozaga umubiri ngo ugire imbaraga kandi wihangane, bityo umunsi w'irushanwa nugera bazashobore gukoresha imbaraga zabo zose. Mbega uburyo ari ingenzi cyane ko umukristo abona ko inyungu z'iteka ryose agamije zibangamiwe akwiriye kwegurira ipfa n'irari rye mu bushake bw'Imana. Ntakwiriye na rimwe kwemera kurangazwa n'ibishimisha n'ibinezeza n'imibereho yoroheje. Ingeso ze zose n'ibyo akunda bigomba kugengwa n'imyifatire idakebakeba, intekerezo zimurikiwe n'inyigisho ziva mu ijambo ry'Imana kandi zikabarwa na mwuka wayo, nizo zihinduka umugenga w'imikorere ye, nizo zihinduka umugenga w'imikorere yacu. Reka dusoreza ahangaha. Aya ni amagambo agaragaza neza uburyo uru rugendo tugomba kurugendamo twitonze kandi kuri buri ntambwe yose turi maso. Aya magambo mu wundi mugabane wa kino cyigisho tuzongera tuyahereho kugira ngo tuyumve mu buryo bwumvikana neza, twumve icyo Pawulo arimo ashaka kutubwira. Ndakwinginga tuti muvandimwe, kugira ngo ihame ryitwa kubabarizwa mu birurwanya icyaha ubashe kurishyikira. Reka umwanzi ye kudushuka, reka abantu be gutekereza yuko urugendo rwa Gikristo ari ikintu bazagendamo uko babyumva bameze nk'abantu bidamarari. Imana yerekanye ko ari inzira yitwa inzira ifunganye. Imana idufashe kumvira ihame kandi iduhe kuba abagabo bashikamye biteguye kubabarizwa mu mubiri, biteguye kwitangaho igitambo cyose Imana ibasaba gutanga kugira ngo tuzabashe kubona ubugingo buhoraho. Ndakuranditse cyane ngo ntuzakikwe n'umugabane w'icyisho cya kabiri ukurikira iki cyigisho kugira ngo uzarusheho kumva neza icyo Imana ishaka kutuganiriza muri kino gihe. Reka dusenge Imana. Turagushimye Uwiteka Mana yacu, izina ryawe nishimwe kandi rihabwa icyubahiro. Tugushimiye kugira neza kwawe kwinshi, tugushimiye imbabazi udema kutugaragariza ku bwije n'uko bukeye, izina ryawe nirihimbazwe. Utweretse urugero rukomeye cyane rw'ubutungano twifuzaho, ariko kandi utweretse yuko ibyo bintu umuntu atapfa kubigeraho afite ubunenganenzi ndetse yumva ashaka kwigendera uko abyumva, ahubwo duwe utweretse amahame ahanitse cyane ari mu ijambo ryawe, atwereka uburyo tugomba kwitanga mu buryo butiziganye. Ubitwumvishe kugira ngo ibi bintu tubyishyuze Imana. Urifuza ko icyaha kineshaka muri twe, ngaho komeza ubidusobanuye kandi uduhe kubyumvira ku murongo wabyo. Nibyo nisabiye ndetse mbisabira n'abantu bose mu izina rya Yesu. Amen. Aho ubwishingizi bwanyu nyakuri bushingiye,
si ukwigizera mugaragara ko mufite ahubwo ni ku miterere y'ibyo mukunda. Mbese urusengero rwo mu mutima rwejejweho imyanda yarwo? Mbese ibyaha byanjye byaratuwe kandi naba narabyihamye imbere y'Imana kugira ngo bihanagurwe? Mbese aho naba niciye urunkwiriye? Mbese naba niteguye kwitambaho igitambo icyo ari cyo cyose ndetse n'ibitambo byose kubwo kumenya neza Yesu Kristo? Mbese aho buri gihe niyumvisha ko ntari uwanjye bwite ahubwo ko ndi umutungo w'umwami, ko umurimo nkora ari uw'Imana nkaba ndi uwayo wese? Twagombye kwibaza tuti, ni kuki turiho kandi tugakora? Kandi amaherezo umusaruro uzaba uwuhe?